Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru itariki 11 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2021 tukaba twinjiye mu studio za Radio umwe turi kumwe no mutumirwa ariwe Revera Pasteur Christine Coremane Revera Pasteur mwaramutwumva ngo musuhuza bakunze ba Radio umwe musuhuza abanyarwanda ndetse musuhuze n'inshuti z'abanyarwanda na bose bumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda mu karere ndetse no hanze yego turabumva abanyarwanda kazi aho muri hose n'abandi bose bumva ururimi rw'iwacu turabasuhuje n'iby'agaciro kongera kuza kubana namwe kuri programu buri gihe rwose biranezeza kuza kuri radio ubumwe ubwo rero ndanezerewe kandi nzi yuko Franswa buriya hari ibintu byinshi yaduhishiye ubwo rero ni mubwire inshuti muti rwose ni muze kuko ikiganiro cy'uyu munsi kiraba ari ikiganiro cyiza murakoze murakoze cyane Vira Pasteur Christine Coremane nk'uko bisanzwe rero mukaba muri kumwe nanjye Franswa mutuye mungu na ikipe tekinike tuba turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma Banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi yo tukaba tuje tubuze kwibanda ku gihugu cy'u Rwanda tumaze iminsi tubona ibintu bimaze imyaka kuko ni tugiye kuvuga ku kibazo cya Kangondo gitangira usubiye inyuma kuva muri 2017 akaba ari ikibazo cyaje aho leta yashakaga kwimura abaturage ba Kangondo ariko bakabarirwa ariko igihe cyo guhabwa ingurane ibintu bikaza guhinduka aho bashakaga kugira ngo bajye kubajyana mu studio yubatswe n'umushoramari umuntu wita umushoramari ko tuzi yuko ari umushumba wa Kagame amakuru twaje kubona akaba ari uko bashaka gusa nk'aho batwara ubuntu kuko ari umuntu ufite umutungo wa miliyoni ijana ari n'umuntu ufite umutungo wa miliyoni bose basa n'ababahereza ingurane imwe ako nkuko dusanzwe twitwa tubizi yuko mu itegeko nshinga ry'u Rwanda havuga ko iyo bibaye ngombwa ko bimura abaturage ku nyungu rusange umuturage agomba guhabwa ingurane bumvikanyeho tukaba twabonye abaturage bakomeza kugenda basaba amafaranga kugira ngo bajye kugura handi cyangwa kubaka handi hajyanye n'ubushobozi bafite ariko bakaba baraje guhatirwa kujya gutuzwa mu nzu za studio bubakiwe hariya za Kanombe aho usanga umuntu ahabwa studio afite umugore n'abana 8 ukibaza ukuntu iyo saro abana n'umugore 8 bazayibanamo ariko mu gatsiko bo bikaba ntacyo bibabwiye bigaragara ko kugira ngo babashyira ahantu hamwe ubundi ubuzima buzabananire basohokemo bigendere cyane cyane ko batazaba bafite n'uburenganzira bwo kwigurisha noneho bwa butaka bwa Nyarutarama ubundi babutwarira ubusa bikaba rero urubanza rwakomeje kugenda rugaragaramo abantu benshi cyane bagiye bahangana n'iri ya leta bo bagumye kuvuga bati muduhe amafaranga niyo dushaka niba umushoramari Denis Karera ashaka ahantu hacu natwishyure ariko Denis Karera akaba atarigira ahura n'abo baturage ahubwo leta ariyo ikomeza kugenda ihungeta rubanda kugira ngo bazibukire ubundi batwarira ubusa banyarwanda banyarwandakazi ni mwe wajya bavuga ngo ushaka kwica akanyamaswa yabanza kagahimba amazina hari ahantu batangiye bahitanwe muri za banyahe ariko twajya mutubwira abanyarwanda ko ikibanza gihenze muri Kigali uyu munsi wa none ari hariya ahantu Kangondo ya mbere n'iya kabiri aho babatije banyahe kuko ikibanza kiri hejuru ya za miliyoni 200 ariko se birava hehe bihagaze kuki amakuru nyayo n'ayahe bigitangira twabonye amakuru yuko hariya ahantu hashakwa n'umugore wa Mukakagame kubera ko ashaka kuextendinga cyangwa kwagura ishuri rye rya Green Hills bakaba bahashyira na universite n'ibindi bikorwa bitandukanye bigaragara ko nk'uko dusenge tubizi ko uriya Denis Karera babeshyira ko ari we mushoramari uhashaka mu by'ukuri turabizi ko ari umushumba wa Kagame ni umuryango wa Kagame ushaka hariya kandi bakahashakira ku busa bikaba byarabuze ruca aho twagiye tubona amakomisiyo menshi cyane yaba ay'abadepite cyangwa abasenateri bagerageza kujya gutera ibipindi bari abaturage ariko abaturage bakaba barabereye ibamba aho bavuze bati
ahubwo twazahagwaho kugira ngo mudutware ahantu kusa niko byagenze rero mu ino minsi ibiri ishize aho n'ubundi ubutegetsi ubuyobozi bwa Kigali bwari bwagiye guhura n'abaturage ariko abaturage bakomeza kubashwishwuriza kandi koko n'ibintu bigaragara kwabonye nk'aho umuturage bajije meya ati wowe meya ko nzi kubenda uri umubyeyi wowe muyobozi uri umubyeyi waguha shambureti imwe ufite abana batandatu warara hehe wabaraza hehe bigaragara ko harimo ikintu cy'ubugome no guhimana bashaka kugira ngo bazabahime kugeza igihe bazazibukira ubundi bakatwara ubusa ni muri urwo rwego twabonye ko umugabo wajya gukunda kuvugira bariya gukora ubuvugizi bariya bantu ba Kangondo kubera ko nawe ariho yari atuye uwo bita Shikama Jean de Dieu yaba yatawe muri yombi bamukubitisha ya nkoni duherutse kumva ingabire yamagana ku mugaragaro avuga ati mu gihugu cy'u Rwanda FPR ikomeje gukubitisha abantu ibitamoko ibatwerera ibintu by'ingengabitekerezo ku buryo bigaragara ko mu by'ukuri ikibazo kiri muri kiriya gihugu ari inkoni ya jenoside bakubitisha uwo ari we wese nk'uyu Shikama Jean de Dieu bamukubitije inkoni ngo ya y'ingengabitekerezo ngo no kugumura rubanda aguma rubanda gute ko barimo guhanura uburenganzira bwabo bateganyirizwa n'itegeko nshinga kandi bishyiriyeho ariko twe nk'uko dusanzwe tubizi tukaba dufite leta ya barushimusi yiyemeje kuzarya akaribwa n'akataribwa cyane cyane ko ariko muri gahunda zabo ubona ko bashaka kuzegukana icyitwa ubutaka cyose mu gihugu cy'u Rwanda ubundi bagasigara bahatuye aribo bonyine n'agatsiko n'inshuti zabo cyane cyane ko uwitwa umuyobozi w'igihugu Paul Kagame twigeze kumwumva yivugira ati ntibizabatangaze ko hari igihe igihugu cy'u Rwanda kizaba gituwe n'abanyamahanga ubwo icyo bishatse kuvuga nk'uko abanyarwanda bazaba barabatorongeje barabangaje baragiye akaba ari muri iriya gahunda bakura kugumya kugenda bavuga batangiye kwivugisha ngo ibihe bibi bigiye kuza ngo bari mu manegeka bagomba kubasonya imvura itazabatwara none se uwo Denis Karera uhashaka arahashakira iki ese kuki batajya muri za gatsata cyangwa hariya za Kimisagara ko ari abantu benshi cyane yahanamye kubatabimura kuki bashaka Kangondo iriya Kangondo tuvuga ntabwo ari agasozi gahagannamye turabizi twese ko ari ahantu harambuye ariko tubizi neza ko umuryango wa Paul Kagame ari we uhashaka kandi kubusa batishyuye ariho tugaruka tukavuga tuti leta ya Kagame iteye n'isoni bananijwe n'iki kwishyura abaturage kw'amafaranga barimo kubishyuza atageze kuri miliyari 10 amafaranga angana nayo umuhungu wabo aherutse kugura inzu muri California yaguze inzu ya miliyari 10 z'amanyarwanda bivuga miliyoni 10 z'amadolari bari abaturage ba Kangondo nabo amafaranga bashaka babishyuza ni miliyari zigera ku 10 kaba wakwibaza ukuntu leta y'u Rwanda yabuze amafaranga yo kwishyura bari abaturage bagera ku miryango 1700 ariko ubona ko leta buriya ivuga iti tuzagumya kubonaniza no kubangaza kugeza igihe bazagenda batatana bapfura usorongo ariko mu by'ukuri tukaba tubwira abanyarwanda ko ari ibintu bizototera igihugu cyose kuko ni hose turabibona abantu bagenda bamburwa ibyabo ku buryo umwe cyangwa ubundi cyane cyane bakoresheje ariya mabanki yabo za BK bagenda bakinjiza abaturage mu myenda ariko barangiza bakababuza imikorere cyangwa ukagenda ugatanga ingwate bakaguha icyangombwa cyo kubaka wamara kubaka inzu bakayisenya biba bivuga ko na ya nzu za ngwate zayo bashyizemo nazo zigenda abari ubugome bwinshi bukoze bukoranye ibintu by'ubugome kuko urumva niba ugiye muri beka ya Kagame kwaguzamo amafaranga warangiza kubaka barangiza bakagusenyera barangiza bagatwara ibyawe urumva ko ni ubujura bwo gutwara ibibanza by'abantu batabyishyuye ariko bitwaje ya mategeko ni ubujura bwitwaje itegeko nk'uko Ivode ajya bivuga ati bari abagabo ba Kigali na agatsiko k'amabandi kitwaje intwaro kashimutse igihugu kandi kuko nibyo mukuri nawe karamushimutse kuko ni uko asigaye noneho afasha kwiba ibya rubanda ingingo ya kabiri turibuze kureba ku kibazo cy'impunzi zishaka kuzavanwa mu Bwongereza aho HCR nayo yunze mu by'imiryango mpuzamahanga ivuga ko mu Rwanda tutakagombye kwakira impunzi kubera ko rutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu kuko abantu bicwa bagira gute batanze n'urugero aho bavuze bati mu myaka yashize igihugu cy'u leta ya Kigali yarashe impunzi 16 zirapfa izindi zirafungwa izindi ziburira irengero ntago ari abo ngabo gusa n'abanyarwanda ubwabo abagerageje kuvuga no kunenga ibitagenda baricwa cyangwa bakanyezwa cyangwa bagafungwa bazira ibitekerezo byabo uyu Rwanda makuru twamwumvisha arimo nyine
yitakuma asasimegera ati hashise rwose yadusebeje agize gute ariko nta kibasebyamo bajye mu mpunzi za kiziba batubwire ko ya mirambo 13 yaba yaraguye mu kivu noneho bakaba barazize amazi ibya byose baba barashe mu manywa y'ihangu mu gihe impunzi zasabaga kwitahira babo muri Kongo bababuza gutaha babicamo 13 abandi barakomereka abandi barafunze n'uyu munsi bacyarimo kuburana akaba ari ikibazo gikomeye cyane turibuze kureba no majyaruguru mu karere ka Rubavu aho zari Gisenyi aho hari umwana warashwe witwaye Shimwe Prince bikaba bikomeje kugaragara ko polisi ikomeje kugenda irasarasa abantu impande n'impande ikaba imaze kuba umuco kubera ko yahita bavuga ngo bari bashatse kurwanya polisi ariko mu by'ukuri ababyeyi b'uno mwana bavuze bati uyu mwana yarabacitse ahunga agenda yerekeza kwa nyirasenge ahageze asanga harafunze kubera ko harimo imbwa irimo imoka imubuza gusimbuka igipangu noneho agendera hejuru y'igipangu kugira ngo asimbukire ku gikoni ni ahantu yarazi ni hafi iwabo noneho umupolisi yamurashe ari hejuru y'igikoni kandi ntabwo ari umujura nk'uko bayivuga ko bavuze kuri ya mwana ntacyo yarabuze afite na studio kuri Grand Barrier ndakeka uko bavugaga na makuru barimo batanga aho umuryango wanze guhamba umwana avuga bati ubanze mutubwire impamvu mwamurashe n'icyo mwamurasiye tukaba tuza kwibaza impamvu kubera iki mu Rwanda iki kintu gikomeje cyo kugumya barasarasa abantu amanywa y'ihangu kandi ntago ari igisenyi gusa ni mu Rwanda hose polisi ikomeje kugenda irasaba abantu bagira ngo ni gahunda iriho none nagira ngo mbaze Christine Mukama ku kibazo cya Kangondo ni ikibazo twavuzeho imyaka igiye kuba itanu aho twerekanye ko kiriya kibanza gishakwa n'umuryango wa Kagame aho muka Kagame Janet Kagame ashaka ku extendinga cyangwa kwagura ikigo cye cya Green Hills bakaba bahashyira na university bakaba baranyuriye muri uriya bita umushoramari ari we Denis Karera abantu batamuzi ni umuvandimwe wa Johnson Businge wa ministre w'ubutabera akabungu barambasaderi mu Bwongereza akaba rero ari umushumba wa Kagame cyangwa umuryango wa Kagame akaba ari we mu byukuri witirirwa ubwo bushoramari ariko mu byukuri akaba tubizi neza ko ari Kagame n'umugore bashaka hari ahantu muri Banyahe mu byukuri aho tuvuga ko abaturage ba Banyahe twagombye kubahagararaho tukabakora ubuvugizi kubera ko bari bahanganye n'ingoma bahanganye na Kagame n'umugore ari nayo mpamvu bona bagumya kubazungurutsa cyangwa kubabyinisha muzunga tukaba twabonye rero mu minsi ibiri ishize ubwo bari basuwe n'inzego nkuru z'umujyi wa Kigali abaturage bongeye kubashwishikuriza ku nshuro ya gatanu kuko na mbere higeze kujya abadepite n'abasenateri barabashwishikuriza ariko tukaba twumvishije ko nyuma y'iyo nama yabaye abaturage bakabasomera noneho umuvugizi wabo ari we Shikamatandudi yatawe muri yombi bamutwerera ingengabitekerezo ya jenoside ariko bikaba bigaragara ko bashaka kugira ngo barubemo abo bazi kigize genza cyangwa abo bavuga ari kwijyana mwabo bantu bari batuye Kangondo ya mbere n'iya kabiri agatsiko kabatije Banyahe kugira ngo abone uko bahatesha agaciro ubundi batwarira ubusa mwabitubwiraho iki madamu Revera Pasteur Christine Coremane ko iki ari ikibazo gikomeye aho Kagame n'umugore n'agatsiko bashaka kwimura imiryango 170 bakahatwarira ubusa babajijije batwaye mu tubadu studio igihe icyo ari cyo cyose bizabandira kuba ubundi bakasohoka bakagenda kuko nta burenganzira bazaba bafite kuba banagurisha ni iki mwabivugaho aka karengane k'ibihekane nk'uko bafinda bivuze ye nk'uko ubivuze nyine ne akarengane k'ibihekane kandi njyewe ndashima ukuntu abanyarwanda bakomeje kwihagararaho bagashirika ubwoba bakavuga urabizi ubundi kera uko byahoze leta twafataga nk'umubyeyi hari ukuntu wabonaga leta ishaka gucisha nk'umuhanda harya ku Muhima noneho ahubwo baba baje kugura ikibanza cyawe ukawugize ishaba kuko ntabwo baguhaga nk'uko mu masoko bari kugurisha buri gihe kera leta iyo yabaga ikuguriye ikibanza wabaguhaye umuherwe kuko baguhaga amafaranga akayabo ibyo bintu rero ntabwo ari byo bikuba umubyeyi ari gushaka kunyunyuza umwana
aho umubyeyi yagombye gukamera umwana umwana niwe ari gusaba ngo akamire rete ubwo rero ni ibintu bibabaje cyane ariko si ubwa mbere bibayeho byahise binyibutsa muri Bibiliya aho hari umugabo witwaga Naboti n'umugore witwaga Yezebeli wari umwamikazi n'umugabo we Ahabu wari umwami nabo nyine nuko byagenze kubera yuko bashatse gutwara akarima k'umukene kandi bakoresheje ingufu abanyarwanda rero rwose bagomba kwihagararaho kubera ko tumaze iminsi tubona abantu benshi barira bishwe n'inzara muri izo za studio muri izo apartement nta kiryo ahantu udashobora kujya munsi y'urugo ngo usorome imboga ngo uci igitoki ngo ube wahinga dore nuko abantu bari kubicisha inzara ni kuriya bitangira dore ni kuriya bari kwicisha abantu indwara zitandukanye biturutse kutarya neza kuko baragenda babajugunya hari ahantu se wabahute niba udafite ako kazi ka leta niba udafite iyo sheke iraza buri kwezi ubwo rero navuga ngo biteye isoni ese ni ryari leta abantu baritoreye barishyiriyeho ni ryari yumva ko igomba gukoresha imbaraga ku banyabutaka ubutaka bw'umuntu gakondo y'umuntu kuza ukayitwara gutyo gusa ubwo rero ni ugushimuta nk'uko wabivuze leta rushimusi ni ukumeneshwa ubwo rero navuga ngo abantu nibahaguruke bihagarareho abantu nibahaguruke dukorere ubuvugizi uriya shikama baje gutwara abantu nibahaguruke babyange kandi bahagurukire icyarimwe urabizi se igituma ari ngombwa kubirwanya no guhaguruka ni ukubera yuko barashaka kubicishirizamo inzara si ibyo gusa hari imigambi mibi myinshi ngiye mbona hari ahantu yakorerwa ubwo rero batabikoze mu gihe bagifite imbaraga zo kubikora bagihaze bagifite ingufu ntabwo babasha kubikora inzara igiye kubica kuko ibyo hari ahantu inzara ihari duhora tubona ku mateleviziyo duhora tubona ku mashusho biteye ubwoba n'ibyo kwamagana ariko devira pasiteri ikintu nakubaza ni kimwe ni iki gitera uriya muryango Kagame kutishyura bariya bantu ko bafite amafaranga ko igihugu gifite amafaranga kuki batabishyura ngo bagende ntabwo bwaba ari uburyo gufata abaturage babizi neza ko niba bajyana muri ba studio muri uriya mudugudu bagiye kubatuzamo bazicirwamo n'inzara twabyita nk'aho bakusanyiriza abantu kuko muri cya gihe cya Hitler turabizi ko bafataga abayahudi bakabajyana ahantu hamwe muri kadire kugira ngo babananize babicishe inzara nabyo kuko nabyo nabyo gufata umuntu w'umuturage wenda yari ufite witeraga imboga munsi y'urugo wipagasirizaga hafi yo mu mujyi warangiza ukamutwara cyangwa afite inzu zirimo imiryango icumi aba muri umwe cyangwa ibiri afite imiryango itatu akodesha ibiri akaba muri umwe warangiza ukabajyana hariya ahantu muri studio imwe ubizi ko atazabona amafaranga yo kwishyura amazi kuko ziriya n'inzu abantu baba bakoresha isuku amazi bakenera amazi ahoraho ni amashanyarazi guteka ni gaze twabonye aho bazamuramo inkwi nazo zitakiboneka usanga bazicanye ibishagara ibishwangara ugasanga imyotsi yazamutse ahantu hose ukibaza iryo terambere ryo ko iyo Singapore yo ko ya Kigali uko imeze iyo ufashe abantu ubizi neza ko batazahaba ubizi neza ko inzara izahabicira bakagivinga apu iyo nzu ikagenda ntabwo twabyita ko ari bwa buryo ari apartheid n'ubundi yatangiye muri kiriya gihugu cyacu aho bazajya bazatwara ibya rubanda hakoreshejwe itegeko kandi barangiza bakanongeraho n'iriya nkoni bakubitisha abantu ngo bita ngo ni ingengabitekerezo ya jenoside ukibaza aho bihurira niba umuntu avuze ati mumpe ingurane ku byanjye ku mutungo wanjye unishakiye kuki uza kundega ingengabitekerezo ukibaza iyo ngengabitekerezo jenoside twabonye cyane cyane ko mu minsi yashize twabonye umuntu bita uriya minisitiri Bizimana Jean Damascene arimo avuga ati mu nteko avuga ati
ibihugu by'i Burayi za Hollande za Denmark Budajici barimo baravuga ko igihugu cyacu cy'u Rwanda gikubitisha ingengabitekerezo ya jenoside abatavuga rumwe na leta cyangwa ababaza uburenganzira bwabo twongeye kubona ingabire avuga ati banyarwanda nyarwanda kazi ngiyewe ndabivuze nzajya kukabona mbivuge mugomba kwanga ko bagumya kubakubitisha iryo iyo nkuni y'ingengabitekerezo ya jenoside aho batwerera abantu n'amoko wa mugari nk'uko ingabire yivuze batanabazi ariko muri ya gahunda yo kugira ngo bahungete abantu bunde batware ibyabo ibyo byarakozwe barega abantu za jenoside mu byukuri nta niyo banakoze ari imitungo yabo turabiza abantu bo muri za Mateus barafite imitungo uko byabagendekeye akusibye ko tarebo bonyine n'abatutsi barabica twarayibonye ubwo bicaga rwigara bagatwara uruganda gatwara ibibanza byiwe twarayibonye bica barwabukamba bariya twarayibonye basenyira ba mirimo mu byukuri ntacyo ni ibintu tubona tureba ariko mu gatsuka ubona ko umuntu wese ubabwije uharaniye uburenganzira bwe inzira ya hafi bafite shortcut n'ingengabitekerezo ya jenoside iki kintu ingabire yakigarutseho iki kintu na Jean Damascene ministri w'ubumwe n'ubwiyunge yakigarutseho mu nteko ati abanyaburayi barimo baradushinja ko dufite inkoni dukubitisha rubanda yitwa ingengabitekerezo ya jenoside ati kandi ntimumbaze byinshi nuko abo bazungu babibona kuko niko bikora koko madame ingabire abivuze ejo bundi ariko ntibiteka biri shikama wabuvuganira gara abaturage bakangondo libu ngo yamutwaye ijya kumurega ngo ingenga w'ikitekerezo ya jenoside ngo no kugumura rubanda uguma rubanda gute kandi muhamira uburenganzira bwawe barimo kwaka ingwane ku mitungo bishakiye leta itabafashijemo itagize nta gishuro yigeze ba iki kintu bakivuga biki ko ubona ko ari ingabire buriya munye politique uri mu gihugu yabigarutse arakaye cyane tuza kubona nuri ya ministri umwe n'ubwiyunge nawe abigaruka mu nteko avuga ati nyamara abanyaburayi badushinja ko kakabando ka jenoside dukoresha mu bintu byose kugeza nubwo ujya gutwara n'inzu y'umuntu umushinjije ingengabitekerezo ya jenoside ibi bintu ubona bizagarukira madamu Levera Pasteur Christine Koreman ni ikibazo kubera yuko iriya ngengabitekerezo bayitwerera buri muntu wese bashaka gukindura imigambi bafite iriya leta nta kindi yazaniye abanyarwanda uretse urupfu kandi n'izina ryabyo ryabo rirabihamya rirabivuga ubwo mbere yuko mvuga kuri ibyo byaba ari gutwerera nyine ngabire biriya bari gutwerera uriya ashikama navuga ko nko kwari ubivuze hari ahantu rwose urabona ari ahantu bafite imigambi mibi yo kugirira abanyarwanda nabi kuko urabona ni ahantu nyine bakusanyiriza abantu bakabashyira hamwe kugira ngo mu gihe bibaye ngombwa ko hari abo bikiza babarangiriza hamwe ni ukuri rwose ni ukuri biriya rero bintu birimo gukemangwa biriya bintu rero birimo amanyanga menshi cyane ariko nabonye yuko abanyarwanda rwose bahagurutse bati turirwanaho ntabwo tugenda nk'intama zijyanywe mu ibagiro nibakomeze bihagarare kuko imigambi iriya migambi ni imigambi mibisha ni imigambi mibi siri tu tugiye tureba ukuntu bakora ibintu byose bakora hanyuma rero uriya shikama urabona ko nyine bamukubise ya nkoni ya jenoside biriya byo kuvuga ngo ingengabitekerezo ya jenoside ni itegeko bashyizeho kugira ngo babone uko bafungeta abantu kuko iriya terime ni vage ufite uko wabyumva ko njyewe mfite ingengabitekerezo cyangwa kanaka ahubwo bariya abantu bakoresha iriya nkoni bariya abantu bakoresha ingengabitekerezo ni madamu Christine Koreman ukiri aho hantu uzamuye ingingo urabona ko mu myaka yashize ikintu cyitwa umuhutu wese bashakaho impamvu bamutwiraga jenoside ariko ubu ngubu abana babyaye bavutse nyuma ya jenoside bavutse nyuma y'94 bari abana ntacyo babarega ahubwo bahita bavuga ngo bonse mu mashereka ingengabitekerezo ya jenoside mu by'ukuri ibi bintu n'ibyingabire yagarutse ati batwera n'abantu ubwoko batazi n'abari bo ariko mu by'ukuri bigaragara ko hari igice cy'abanyarwanda ubona rwose cyihariwe ariko noneho bikagirana kure kugira noneho muri ba bacikacumu
barimo kubashinja ingengabitekerezo ya jenoside ariko mu byukuri tukaba tubona aho biba byerekeza ese mu byukuri turayibona ko mu Rwanda hari igice kigomba kugenda cyububa nibyo ingabire yagarutseho ariyo mpamvu twaje kubona ko mutagatifu Kizito yavuze ati ntago bikwiye ko umuntu yububa kubera ko ntacyo aba yakoze ntago bikwiye mu byukuri mu batutsi nabo batavuga rumwe na leta bo uziko bakunze kubatwerera ngo ni ibisambo ngo ni abanyenda cyangwa iki ubona ko batabura ibyo buri gihe bagenda bitwaza ariko ukabona ibi bintu ukavuga uti mu gatsiko iturufu yabo yarashaje nkuko Bizimana nawe yabivuze ati abanyaburayi barangije kutuvumbura kuri inkoni ya jenoside n'akana kayo cyangwa akabyara kayo k'ingengabitekerezo ya jenoside kigabona ko gatsiko kagiye kiyadabuta kugira ngo barebe uburyo babihindagura ariko tukavuga tuti ibi bintu bizagarukira hehe ntabona ko biteye isoni kubona mu 2022 bakirimo gushinja abantu ingengabitekerezo ya jenoside mu gihe imiryango y'ibihumbi 700 irimo gusaba ngo Kagame n'agatsiko mutwishyure mu mushaka ibyacu turabizi ko muhashaka iriya ingengabitekerezo ya jenoside ni indirimbo ishaje ni cya kinyoma bavuga bakagera bakagisubiramo kirashaje abantu barakimenyereye abantu baragihaze ahubwo njyewe umpaye uburyo bwo kuzajya nsenga nzasenga rwose iriya ngengabitekerezo ive ku isi ive mu gihugu cyacu mu Rwanda kuko ni intwaro y'ikuzimu bakoresha mu gusonga abantu wabonye sinzi niba babashe kureba ko ya Dani Munyuzo noneho hari yikoreye ingabire Victoire amuterera amutwerera ingengabitekerezo amuteraho ubwoba ibyo ngibyo ari uri kuvuga kububa nibyo bashaka ko umuntu mu gihugu cyo cyamubyaye mu gihugu cyawe Imana yaguteretsemo ugende wububa bakoresha iterabwoba ora abanyarwanda bagomba guhaguruka bakavuga bati no ntabwo muzadutera ubwoba abanyarwanda bagomba guhaguruka bakirwanaho kubera yuko niba haguruka kirwanaho bariya nibo bazatangira kugenda bububa kuko nibo bisambo nibo bafite ingengabitekerezo nibo bica barigisa nibo bajura kugira ngo koko ubutegetsi bwagombye kwita ku baturage abaturage babutoye keretse hari niba noneho baje kwishinja bakavuga bati twishyizeho niba umuturage yaragutoye niwe bose wowe ugomba kumva ibitekerezo bye ukabishyira mu bikorwa iyo ngiyo niyo demokarasi aho ngaho biragaragara yuko nta demokarasi ihari ariko nabwira abatwumva n'iby'agahe gatoya igihe cyabo kirarangiye igihe cy'ibinyoma ntabwo kigifite umwanya mu gihugu cy'u Rwanda igihe cya revolisiyo cyageze ariko levira pase dusubiye mu minsi mu myaka yashize uribuka ubwo Kagame yari ari i Bugesera mu kigo cy'amashuri ni abana bato ko yabashishikarije gusabira imbabazi base aho Kagame yavuze ngo abana b'abahutu bavutse nyuma ya jenoside ngo bazajya basaba imbabazi abana b'abatutsi bikwereka ko yari ari ya extension ni ukuvuga ngo base twabashinje jenoside mwebwe tuzabashinja ingengabitekerezo ya jenoside tuzajya dukurura igihe cyose Kagame ubwo aravuga ati abana b'abatutsi b'abahutu bagomba kuzajya basaba abana b'abahutu imbabazi bazajya bahurira hose niba ubyibukana neza turabifite on record umuntu wari ushinzwe ibuka ari we yarani nyakwigendera nigendeye izina rye risa ni mucyo ubita mucyo yawe rwose yarabyamaganye aravuga ati ntago ari byo ibintu Kagame yavuze rwose ntago ari byo icyaha ni gatozi umwana wavutse nyuma jenoside mushinja jenoside gute asabira imbabazi asaba imbabazi gute mwabonye ko bitamuguye neza byanamuviriyemo n'urupfu ariko brise umwe tujya tuvuga ngo aho kubimbwa igihe cyose burya baba intara umunsi umwe byibuze uriya mucyo yumvishije ijambo Kagame yagejeje ku bana mu Bugesera ababwira ngo abana bahutu bazahora basaba imbabazi abana b'abatutsi mucyo aravuga ati ibyo ntago ari byo
icyaha ni gatozi nubwo yaje kubizira ariko yari yarikocoye iki kintu bakibonaho iki ko ari narrative baragabo ba Kigali basigaranye kandi nayo atagaciro ye nugo haka barashaka nyine gukomeza gukoloniza abantu eh ubwo rero erega ibintu bya genocide urabona hagiye gushira imyaka 30 ubwo rero kugira ngo bikomeze gukururana kugira ngo bafate kakagozi nyine bahore batwara abantu nkuragiye nturi gukurura ihene n'intama bagomba nyine gushaka ako kagozi ubwo rero kuza bakavuga bati abana b'abahutu bagomba gusaba imbabazi abana b'abatutsi ubwo urumva nyine bari kubashaka nimero babateramo kugira ngo bazahore bahakwa kugira ngo bazahore bumve ko bari hasi abandi bari hejuru nyine isi ni iki nakavuyo nakavuyo ubutegetsi rwose dufite dukeneye Imana ariko Imana ku ruhande rwacu n'ukuri n'ukuri ntabwo ibintu bigomba gukurana imyaka n'indi tugifite ubutegetsi bukora kuriya ubutegetsi butitaye ku baturage ubutegetsi bwikunda ubutegetsi ni icyo kindi cyo kuvuga ngo bagomba guhora basaba imbabazi nyine ni ukubabwira ngo ibuka nuko ngo ntuzababarire niyo wasaba imbabazi niyo ababyeyi bawe ngo basabye imbabazi that's not good enough ngo ntibihagije ni wa mudayimoni navuga ngo ibuka ibuka uhore wibuka uhore wibuka niyo abantu bakubwira bati ibihe byarashize natubabariye ntushobora guhaza uwo mudayimoni ibyo rero abanyarwanda bagomba kubikubita ishoti bakabirenga noneho bakabishyira Kagame agasigara abihagazemo we nabiwe igihe bizabagaruka cyageze ndabona rwose ko kandi abantu barajijutse abantu bari kugenda bajijuka abantu bari gushirika ubwoba ntabwo nzi aho Kagame azabihungira bizamugaruka ariko ni ikibazo gikomeye cyane tujya tunibaza ibyo bavuga ngo nkuko Kagame yabivuze ngo abana b'abahutu bazajya basaba imbabazi abana b'abatutsi tukibaza ngo ku ntambara y'urucunshu aho abega bakoreye jenoside abo kwa Rutarindwa turabizi neza uko byagenze kuko bariya barabishe mu by'ukuri barabarangiza ariko ntabwo tugiye tubona abo bega basaba imbabazi abarikozi ni abanyabyaha ku giti cyabo ariko abana babo ari bo ba Kagame ntabwo nigeze numva basaba imbabazi abo biciye ukaba wakwibaza ngo ibi bintu biri na chip cyane yego turabona ko gatsiko karimo kugira mu maherezo karimo karashaka ibyo gakurura inkoni kazakubitisha abantu ko abantu bazabirenga ahubwo se wavuga iki kuri Victoire Ingabire yavuze ati noneho reka ndenge ryatera bwoba ryabyo kuko Kagame ejo yavuze ngo hari umuntu ngo wakagombye kuba ari muri gereza Ingabire yavuze ati mbivugiye ku mugaragaro abanyarwanda niba byange ibintu byo gucurukishwa imitwe bagatwererwa iyo ingengabitekerezo ya jenoside abanyarwanda bagomba kubyanga kubera yuko ati byanabaje kubona umuntu atwerera undi bwoko atazi n'icyo uri cyo akamu by'ukuri mu gatsiko ya click tujya tuvuga iyogoje igihugu ntabwo ari abatutsi bose kuko n'abatutsi barabangaza kuko iyo tuza kuvuga ngo ni agatsiko kabiri h'abatutsi ntabwo bandre kagwa baba baraciwe imitwe ntabwo bariya ba Rwigara baba barishwe bakatwarwa ibyabo imiryango yabo bakajya kuyifunga ntabwo tuba twarabonye maya barwa bukamba babica barangiza bakabeshya ngo birashe ntabwo tuba twarabonye bariya bose ba mirimo batwarwa ibyabo ku manywa y'ihangu batsinze leta ntabwo tuba twarabonye umuntu nka Christine wari uvuye i Burayi aje gushora imari bamwicwa agashinyaguro bagashaka kubeshya ngo ni hamwe zimwishe kandi mu by'ukuri twaje kumenya iki byari kibyihishe inyuma hari ibintu byinshi cyatura muri kari agatsiko nk'uko ujya ubivuga bari abantu ni abantu bafite izindi mbaraga zibakoresha ntamenye izo ari zo kuko ntabwo tugeze tubona abantu barya bakarya kurya bakarya n'ibyana byabo sinzi inyamaswa ubundi ishobora kurya ibyana byabo n'ingurube ingurube niyo yonyine ngo iyo ibwaguye ntuyiha ibyo kurya bihagije ngo niyo yonyine ishobora kurya ibyana byayo ariko FPR nayo ko yaje tubeshya ngo ije kurengera abacikacumu akaba ari bamaze mu by'ukuri ko banyamihirwe bishwe na FPR ko Karasira afunzwe na FPR kandi yariciwe na FPR ko abantu nk'aba Kizito
bishwe na FPR aho nabo tuvuga tuza abana bagiye kubitwa ubufuni ntago ni benshi cyane akaba bakwibaza ati ibintu biteye kwibaza mu byukuri dufite leta y'igisuti aho umwana arira ni ya leta umwana arashaba ikijumba igati kuvanamo amenyo iri ya leta niko akunda umubyeyi umwana arira ati mpikijumba none umubyeyi agata muvanamo amenyo kugira ngo tuzongera kumusaba ibyo kuri ni ikibazo ubona ko gikomeye cyane nkaba rero ngira ngo rwose tuze gukomeza mu gakeya niba ushaka gufata ikirahuri cy'amazi fata ikirahuri cy'amazi none tuze tugaruka dukomezamo mu gice cya murakoze Revera Pasteur nagira ngo rwose noneho tujye ku ngingo ya gatatu ari nayo turibuze gusorezaho ni ingingo aho Yolanda Macron yagaragaye arimo kwisobanura avuga ko ngo HCR irimo kubarenganya ngo HCR ngo yamaganye iyoherezwa ry'impunzi ziri abari abasabuhungiye mu Bwongereza koheza mu Rwanda bukwiye ko mu Rwanda byagaragaye ko hatubahirizwa uburenganzira bwa muntu batangamo urugero ko hari impunzi za kiziba z'abanyamurenge zarasiwe hariya abandi barafungwa n'ubu baracyaburana abandi baburi birengero mu gihe basaga uburenganzira bwo gutaha mu gihugu kiwabo akaba ari tari HCR yonyine n'indi miryango yose yakomeje kugenda yamagana ko mu Rwanda rwose nta burenganzira bwa muntu kandi koko ntago babesha abantu baraswa buri munsi batwara ibyago buri munsi abantu barafungwa buri munsi turabibonaho abantu aba Victoire baba babashura ubufuni na bugoro aho abantu umuntu nka Christophe Kayumba avuze ati ngiye gushinga ishyaka bwa cyabamufunze tukabonaho umuntu nka cy'umuvugizi wa rubanda bamufunga tukabona umuntu nka Tebo bamufunga tukabona umuntu nka Mushayidi uvuga uti demokarasi mu gihugu bakamufunga tukabona umuntu w'umupolitisiye nka Niteka ati nshaka kwiyamamaza akamufunga tukabona umuntu nka Diane Rwigara ati nshaka kwiyamamaza akamufunga tukabona umuntu nka Shikama Jean de Dieu wa rubanda bati turagufunga bikwereka ko agatsiko nta by'ukuri nta kintu bakabeshyiraho na kimwe kuko byose biri ku karubanda kandi mu gihe Kagame yabyivugiye ati niba ngombwa tuzajya tubarasa cyangwa tubahondesha inyundo ibyo byose byaravuzwe muri ya masengesho yabo bajya bakoresha ni igihe yari yishe Patrick Karegeya ubwo yavuze ngo niba ngombwa ngo kwica isazi bazajya bakoresha inyundo ubundi ukabona bari bose bako mu mashyi none Christine Coleman ibi wavugaho iki aho umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ariwe Yolanda Macron rwose arimo kwikubita hasi akarira kikunenga ati hashise imira turenganya ariko mu by'ukuri babize neza ko ntacyo babarenganyaho bari abantu ni ingoma y'igisuti ingoma yorosheje abanyarwanda icyuma ni iki mwabivugaho buryo nta kintu kibabaje nko kuba umuntu arwaye ariko ntamenye ko arwaye iyo umuntu arwaye mu mutwe ababene wabo baramufata bakamujyana inda akavurwa iriya guverinoma rero arwaye ariko ikibazo icyo bita pride bibaho mamazi ku buryo ntabwo bazi kwidiscerninga ntabwo bazi ibibazo byabo none se wahakanute kandi hariho facts iyo abantu bavuga ngo muri icya iyo guverinoma iri icya ntabwo ari ibigambo gusa ntabwo ari ibipindi ni ibintu bafitiye ibimenyetso none se igihe barasaga kuri kiziba niba bikoze ku manywa y'ihangu abantu bakaba bafite amavidewo ayo mavidewo rero muri UK barayafite mu Bwongereza barayafite ahubwo hari n'umugabo w'umujournaliste w'umwe investigative journalist umunyamakuru umeze nk'abari abajudiriva wagiye ahubwo afata sinzi niba barayibonye afata udufoto twose twinshi turi tubona polisi ikubita abantu abanyerondo bamaze abantu badaso bakubise reka abakobwa bambise ubusa nuko ubwo bafata utwo tuvideo badushyira hamwe twose ku buryo nabyo babyerekanye muri hari koroti ubwo rero ibyo ni amatekirangoye kuko fagitse ziriho zerekana ububi bwabo ahubwo navuga ngo ibyo tunabona nta nubwo ari na n'igice ku ijana tubona utuntu dukeya ibintu bakora byo birarenze ibikorwa rero byabo birabavugira ibikorwa byabo birahamya ko ari abicanyi ibikorwa byabo birahamya ko abantu bakomeje kubura
ariko noneho bigera biragera kuri urucuncu ubu ngubu bajyaga batamba bakica abandi bantu ariko ubu byageze nubwo abo muri timu zabo hari sinzi niba babibonye hari umusore ngo muri timu PK timu Paul Kagame wa buri w'irengero nabo baraza kujya barasaba abo baraza kujya babahutuzi bizarangira nka rucunci murakoze murakoze cyane nagira ngo rwose mu gusoza umusozi iki kiganiro nuko mwemwifuje ko kiza kuba kigufi kubera ko mufite izindi nshingano mugiyemo nagira ngo tuvuge ku kibazo cya cyuma twabonye amakuru ko cyuma barimo kumwicisha inzara kandi bya ntabwo ari we n'abagenzi be nuko ariko cyuma we buri gihe abari umwihariko none bakaba bagiye kumukurikiza umushoferi we kuko uriya muntu nawe wajya kuvugira abaturage banyahe nawe ni hatuye nawe mu barenganye nawe arimo bigaragara ko mu byukuri bashaka gukurikiza cyo muri ya mugabo shikama Jean Dodie kuko yakorana mu byukuri yari umukozi wa hafi wa cyuma kuvuga ko mu barengana iyo tutaza kugira cyuma ntago twari kuzapfa tumenye ibibazo biri muri Kangondo ya mbere n'iya kabiri aho kari agatsiko kari kagiye kubapfukirana ubundi bakazashinjwa iryo tekinika ryabo bita rya jenoside bakabakubita ku buryo tutazigira tumenye ibyabaye ariko mu by'ukuri isi yarabavumbuye kuko bya byose babakora za ambasade ziri hariya kandi zirabikurikirana ari abadage n'umwibuka neza cyane urya mudage ambasade wigeze kwirukanwa mu Rwanda mu myaka ishize yahoraga ikinyarwanda mu byo bamujije ni uko yajyaga amanuka akegera abaturage akajya kubabaza ibibazo bafite ubundi agakora raporo agatsiko iyo baragafite ntabwo kazabihungira ari nayo mpamvu babonye ko Bizimana Jean Damascene yavuze ati abagabo baraturungurutse babonye ko twambaye ubusa rwose babonye ko agatsiko kambaye ubusa kubera ko bari abambasaderi bose baza ikindi kintu kinashimishije bayana ambasaderi n'uriya ambasaderi wa Amerika wabaga hariya nawe yavugaga ikinyarwanda buriya hari impamvu baza n'abantu bashobora kwiyadaputa ku kinyarwanda kugira ngo kuko bazi tekinike ry'agatsiko ambasaderi ajya yimanukira abe wenyine yigire mu cyaro nta mushoferi ariho kuko akenshi bariya abashoferi babaha abari za maneko n'iki byose ni iki mwabivugaho mu gusoza ku iki kibazo cya cyuma tunamutabariza ko ngo akomeje kwicishwa inzara hagamijwe kumugirira nabi kandi tugaruka kwabo bariya ba Rusesi bagena bose ba Christophe Kayumba bariya ba Idamange Ivona bariya ba mushahidi ariko ntitukajya tunibagirwa n'abariya basirikare bato mu ryabagamba cyangwa ba Rusagara nabo gutabazwa kubera ko agatsiko karabatsikamiye kandi kabafungiye mu myobo ni iki mwasorezaho rwose mukubita mwanzura mufata n'umwanzuro ku kiganiro cyacu cy'uno munsi murakoze cyane nabwira abanyarwanda aho bari hose ntiwicare ngo ntugire icyo ukora uhaguruke ugende ukore ubuvugizi ubwo ari bwo bwose mu buryo bushobotse hari ukuntu Karine Kanimba akomeje gukora akora papa we nkabona ari ibintu byiza by'intangarugero kuri twebwe mwabonye ko ahantu hose bagiye bambaye iriya mipira free rusesa bagena ariko uri kwibaza abantu bose bahagurutse bakavugira cyuma hasani ni umuntu witangiye abanyarwanda mwere kwemera ko abantu babwira ngo nimuceceke mwere kuvuga ibibazo byo mu Rwanda nimusenge gusa oya nimusenge nimurangiza munakore ubuvugizi buhambaye kuko iyo uvuze ikibazo kiramenyekana n'igisubizo kikabonerwa umuti ubwo rero uwo mushoferi wa cyuma Hasani nawe navuga ngo we na Hasani bari bamwe nubwo mwere guceceka muvuze induru mwohereza hose kandi mujya mukora ubuvugizi mujya mubishyira mu Gifaransa mubishyire mu Cyongereza mubishyire ahubwo nagira ngo mbwire ko abareba iki kiganiro nikimara kushyirwa kuri public ndagenda nshyireho nkore comment ndashyiraho website y'abanyamakuru bari mu Bwongereza bashaka ko ibintu bibaye mu Rwanda wenda mufite nk'amashusho mufite nk'amavideo mwagenda mukabishyiramo iyo website hari abantu barambwira bati ntiri gukora we irakora gusa icyo basaba nyine kimwe n'ibindi binyamakuru byose kugenda ugashyiramo email yawe
ntabwo ari izindi mpamvu mbi ahubwo nuko bazi ko n'abari abantu mu Rwanda ari abantu nabo bashobora kuza bagahakinga ubwo rero aho hantu n'ahantu mwakoresha mukakora ubuvugizi mukavuga ibibazo byanyu mugashyiraho n'amafoto n'amavideo muvuga muti dore gihamya ngiye nimuhaguruke nimukora ubuvugizi ibintu biraryoshye kare agatsiko biragaragara nta shiti yuko uru rubanza bashyiye hamwe n'Imana bamara abana b'Abanyarwanda biragaragara yuko batazabatsinda mwere gucika intege nimugira imbaraga nimuhatane rwose urugamba ruri hafi kurangira murakoze murakoze cyane Revera Pasteri Christine Koremani twongeye tubashimiye rwose mu izina rya radio ubumwe aho ugeze gukomoza uti Kagame n'umuryango we barifuza uruzabibu rwana boti mu byukuri mbabwire ngo niba washaka uruzabibu rwana boti mu byukuri bakagombye kurwishyurira ariko ntibarubohoze barabahoje bihagije batwaye ibya rubanda bihagije bihaye ibyo bashaka bari ibya rubanda amamiliyoni n'amamiliyoni cyane cyane rusigaye twumva ko Kagame ageje muri miliyoni 500 z'idolari ntabwo tuvuga ngo ni ukubera iki ashobora kuzira ubusa rwose akaba yazira ahantu nk'ahariya ashobora no kwishyura cyane cyane ko tumuzi ko Kagame yinjiye mu Rwanda tumureba turabizi ko Rutagambwa nta mutungo yamusigiye ngo tuvuge ngo wenda yazunguye imitungo ya se ibyo byose ni iby'abanyarwanda yicayemo nayo barimo kumwishyuza nayo abanyarwanda kuko niba bashaka kuhatwara kubera inyungu rusange bakagombye kwishyura rubanda kuko ntabwo ari Kagame ukura mu mvuka ngo abishyure yari imishinga y'inyungu rusange ni tax z'abaturage z'abanyarwanda cyangwa amadeni yakirwa ku mitwe y'abanyarwanda ibigomba kwishyura bariya ariko mu byukuri amafaranga barayabonye bayashyira mu mifuka yabo tuba dukeka ko ariyo bariya tubona bacyomuro umuhungu wabagenda guramo amazu ya za miliyari 10 ariko ibyo byose nkabwira ngo ni akamanyo k'umutsima barushywa n'ubusa kwinosi nta ujyana umwenda uko bizagenda kose bazagirana urubanza na rubanda ibi tuba tubivuga kandi ibi binyuze bitangiye kwigaragaza nuko tujya tubabwira ngo babaye abantu b'abagabo basubiza inkota mu rwubati bagareka abanyarwanda bakishyira bakizana ntacyo tubasaba nta basaba amafaranga nta wasaba iki uretse kubaha uburenganzira bwabo bagakora ibibavuye ku mutima aho kugira ngo bumve ko bazagendera ku iterabwoba rya Kagame n'agatsiko abantu bakajya bavuga buriya ntabwo tuzavuga ngo ni abatutsi bose babirimo kuko nabo baricwa baranyagwa nk'abandi bose bigara ari umututsi ibyatwawe na Kagame n'uruganda niwe urufite Rujigiro yari umututsi byatwawe na Kagame UTC niwe uyifite umuntu bita Mirimo yari umututsi umucikacumu yasenyewe n'agatsiko nyuma yo gutsinda urubanza umujyi wa Kigali ibi byose bikwereka ko mu gatsiko bariya ni abantu mu by'ukuri batagira umutima niko nzavuga kubera yuko ntabwo iyo hageze mu gutwara ibya rubanda cyo kwica abantu ntabwo bareba ubwoko tuzabona Kagame ntabwoko agira biterwa n'icyo gushakaho niba agomba kukwicara kwica ba muntu cyangwa umututsi niba ashaka kunyagara kunyaga ba muntu cyangwa umututsi kandi ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri burya abantu bagendera mu moko n'abantu basigajwe inyuma n'amateka bimwe byabeshyira abatwa ngo nibo basigara inyuma n'amateka burya abantu bagendera mu by'amoko ariho handi uzajya ubona baba badafite icyo bashobora kuvuga burya uzabona mu politisiye ugendera ku bwoko uzamenye ko ntacyo afitiye rubanda kuko umupolitisiye muzima azanye ibitekerezo bizima ari umututsi n'abahutu bazabyumva umupolitisiye muzima azanye ibitekerezo bizima ari umuhutu n'abatutsi bazabyumva ariko igihe cyose uzabona hari umuntu umupolitisiye wihishe mu mwobo kugira ngo atambutse gahunda ziwe nuko ntacyo aba afite cyo kubwira rubanda ahubwo aho hantu mujye mumutekerezaho mumwamaganire kure mumurebere kure mumenye ibyo agambiriye kuko tutwarangije kwisobanurira ko ibitekerezo byiza biba mu bahutu ibitekerezo byiza biba mu batutsi ibitekerezo byiza biba mu batwa nta wavutse avukanye ibitekerezo byiza kurusha abandi twese turabivukana wenda icyo tubura ni amahirwe yo kugira ngo dukoreshe cyangwa dukoreshe ibitekerezo byacu cyangwa ubumenyi bwacu buri wese burya afite ikintu ashoboye azi ariko iyo atabayeho guhabwa ayo mahirwe
n'usanga bavuga ngo ubwoko bumwe ngo ni abanyabwenge abandi ngo ni abaki ariko ibi byose turabizi ko abantu beza babaho mu moko yose abantu babaho mu babi babaho mu moko yose ariko tuba tukavuga tuti uzabona umuntu wese umupolitisi uwo ari we wese wihishe inyuma y'ubwoko agenda yiwe nta kiba kirimo haba harimo haba hari empty nta kiba afite cyo kubwira rubanda niyo mpamvu azavuga ngo ubwoko bwanjye ngo tuburinde tuburwanirire ntaga kujya agombye kugenda ufite agenda nzima ukazana agenda y'ubuhinzi ugashyira hariya abahinzi bazakuyoboka nuzana agenda nziza y'ubworozi aborozi bazakuyoboka nuzana agenda nziza y'uburezi ababyeyi bazakohereza abana nuzana agenda nziza y'ubucuruzi abantu bazashora imari n'abantu bazakwinvestisa bikwereka ko baba politisiye batagira gahunda badagira ibitekerezo nibo baza mu moko ubundi bagakubitisha abantu izo ngengabitekerezo za jenoside mu by'ukuri ntago izo zubaka ku Rwanda uretse kurusenya reka rero tugushimiye rwose madamu Revera Pasteur Coleman byari by'agaciro kubagira uyu munsi babona ko ubugiye tukigukeneye ngo tuganire ariko nk'uko bisanzwe ibiganiro byaraduye ubumwe na kadashira naho ubutaha mwari kumwe nanjye François Mutuye Mungu kuri Radio Ubumwe n'abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma aba nagushimira cyane rwose mbivanye ku mutima kandi mukomeze kugira icyumweru cyiza.